Chéri we, ko kugeza aho unca inyuma mu bisambu? Uretse. Sinzi ibintu numvise. Umuntu. N'umuntu upfuye. Ariko chéri nawe, okay, uriya mukobwa byagenze bite ngo mumenyane? Akari uriya, ariko se urubona none uriya nakomeza mwikubaho nano nta cyambere cyo, nta kurusha ubwiza, nta uburyo umezemo, si urabona nakomeza Ukuntu mba kumwikubaho? Mbona ari mubi. Ngo ni mubi? Nanjye ni mubi cyane, ahubwo birarenze ngo ni mubi. Ubwo mwakundanye mu biki we? Bigenze gute? Sogere buriya kugira ngo njyane nawe uriya, sha nk'uko turi kumwe gutya, barakubeshya. Reka reka. Aha umva wambare. Muraza baherwa. Wambare ibyawe nawe. Buriya nzanayigira neza, buriya ikintu nta cya mbere ni uko. Anyuze hehe koko? Urabona ko ari igitangaza koko. Nawe reba ubu ndakureba umutima ukankuru, sibyo? Yego. Ngaho ibibazo noneho uburyo nakubonamo si nk'uko nareba musheri wanjye uriya twari turi kumwe. Ubundi uriya uzanamureke. Buriya namuretse, ahubwo Mba mbona byarangiye. mutanajyanye. Aka ntabwo tujyanye uriya, niyo mpamvu rero saa hizi nahisemo kugira ngo njye nawe tuba turi kumwe. Yo, ndishimye cyane. Ni ukuri. Ubuse nagiye kuncira. Ariko Kweri niyo mpamvu ngukunda. Bari kuganira iki kweri? Yo. Nawe ntukantere isoni. Ah, twigendere ahubwo, turaba turi hese nyine. Nshaka yuko njye nawe kano kanya tugakoresha, twe kugapfusha ubusa. Ese ubyumva nk'umushyitsi? Chéri agiye kunca inyuma, mwana we. Tugende tujye twicara hariya hirya. Cyo kwibereye hariya hirya. Umva uyu munsi twagiye. Nanjye uyu munsi nyine ndawutegereje. Twagiye rwose uyu munsi. Tugende tugende. Aberewe. Cyane. Chéri, nyine ubwo twicara ahangaha. Aha niho heza. Yo. Nyine twicare. Nanca inyuma ndahita mbarasa, yanciye inyuma kenshi. Nanca inyuma ndahita murasa. Igihe bahereye ni kera, umva ndabarasa. Igihe nabirukiyeho, ariko umva. Twicarire, twicarire hano. Hasi ntabwo hasa nabi wenda. Nicara ahangaha. Yo. Nyine none se? Ariko chéri, njye nakuzanye aha ngaha rwose mbona ari ibintu bikwiye, kuko nari maze igihe kinini mbitekerezaho. Ariko ahantu ni heza ase. Ibiti babyita ngo iki? Ibi ngibi nimba ari cypress, nimba ari Cyane situ. Sinzi menye nibyo cyane, nibyo bita koka, ariko ntabwo mbizi. Oya, banza ari situ. Wasanga ari byo cypress. Yewe sha, mbo wakoze cyane kunzana ahantu hari ibiti mbonye bwa mbere sha. Ni ukuri ibi nari narabitekereje rero ko nzagutembereza ahantu nk'aha, ni uko dusanze ingagi barazitwaye zabagamo buriya. Ye, hano naho habaga ingagi? Zabagamo rwose. Yewe sha. N'inkende ubu ngubu bazitwaye muri pariki. Ange. Akumana urasanga ka gakoko nako. Gushira nawe uranutse. Oya. Akahe gakoko se? Nshatse kuvuga hari akanyamaswa Imana yigeze kuzana mu isi, no muri Bibiliya bakanditsemo. Uzi ukuntu gasa? Amaso noneho ni nk'ay'inyana. Umva nawe noneho uranyishe. Mu maso ukuntu ameze. Umva ni ukuri uranyishe maze. Yo, ni akabengerane. Ndumva nishimye kuba turi kumwe. Yo, ariko ndagira ngo girya asa icyo umutima ushaka, wowe ntabwo ukibona. None se wa hantu hameze gutya wowe? Ahantu. Ahubwo se Oya, aha hantu rwose ubwo se tuka ndebera Oya, ukuntu hameze. Hano ntacyo yatwaye. Ntacyo yatwaye rwose. Njyewe ndumva mfite ubwoba bw'iri shyamba, ubwo se haje n'ibikoko bikadusanga. Nyemerera ngo yego. Yo, tugiye kumama, ariko ntabwo ndi bukoreshe agakingirizo. Ntabwo nabyemera utagakoresheje. Ntabwo byemera. Reka reka. N'iminsi ndimo ni mibi, ubwo se nsana. Se dukundana? Wa musheri wawe se ubwo Wa se wundi. Bibaye se ukanyihakana ugahita umusanga? Umunsi uriya kumusiga. Ntabwo buraba birangiye, ntabwo uzongera Uriya kumusiga gukundana nawe. twibanira bitwaye iki? Ntabwo nkunda. Ndagukunda. Urankunda? Ndagukunda. Rero uriya kumureka nta masegonda. None ubu bitwaye iki se? Ariko sheri, Aya na ubwo icyizere gusa koko. No, gusa. Uriya kumureka ni ako kanya. Yes, nyemerera shu. Chéri we, ko kugeza aho unca inyuma mu bisambu. Uretse. Sinzi ibintu numvise. N'umuntu upfuye. Yesu we, Uriya muntu azize iki? Uramuzi? Si wa mukobwa buriya mwakundanaga? Chéri wanjye. Nese tubigenze gute? Ninde umurashe se? Si bari buvuge ko ari twe tumwishe? Arirashe. Ubu se bundi rero yadukurikiye. We, chéri, tumushyire he? Tumushyire he? Mana we, ubu se yawe, mana we, yirashe koko. Aracyahumeka se? Yapfuye? Iwe, yapfuye. Iwe we, n'izuba iragenda. Ahubwo ujya vuba tuve hano batajya babona twebwe twamwishe. Yirashe. Nyine tujyane rusura umujyanye hehe? Tumukure hano, nose wowe twamurekera hano? Turamushyira hehe? Wenda tukamusiga aha ngaha tukagenda. Hano hafi aho abantu banyura, reka nkwereke. None baratwica, baradufunga. Reka nkwereke, ngwino hano nkwereke. Arajya mu gihuru. Ngwino nkwereke. Shyiramo hano, shyiramo hano, shyiramo hano. Tugende shira ubuhatse, tukagenda tukava aha ngaha. Wanjye arapfuye. Ceceka aho ngaho, ntabwo wabuze umbwira ko uzamureka ubundi ukambwira. Ariko nizere ko turata tubana. Nta kibazo. Ya mbunda iri hejuru. Yambunda se ubu twese Iri haruguru. Tujye kuyizana. Mwe. Usige genda, arapfuye nyine. Oh. Genda.